Rwandair. Ariko turwanire no kugira ngo dukinishe abasaza gusa, amaraso make ntashirwemo. Aho ugura tike ukabona amanota ushobora kungukamo excess. Ntabwo ari byo, kuko n'abatoya barimo. Abantu barabonye abasore bitwa ba Jeremy, abasore abitwa ba Shemu barababonye, n'abasore bitwa Shemu nawe yamaze kuvamo, ariko yaratangiye kandi ntabwo yavuyemo kubera ikibazo kindi, ni ikibazo cy'ubuzima, yararwaye. Ariko abantu barabonye ba Venkeri, ba Mike bari muri ekipe nziza ya Benediction. Ntabwo navuga ko ari ikibazo cy'imyaka ahanini, kubera ko hari n'abandi bari kwitwara neza kandi bafite abakuze. None se ugira ngo nk'aba basore ba Enoni Tamari bakomeje kwitwara neza muri RSN bo barangana gutya? Ahubwo ni ikibazo cyo gukomeza gukina amarushanwa menshi yiganjemo amarushanwa mpuzamahanga, tukava mu rugo mu gukina amarushanwa ari local, tukajya no gukina amarushanwa mpuzamahanga, tukareba ko twatinyuka tukazamura urwego. Ariko baravuga ko mu Rwanda, ndetse bamwe mu bakinnyi b'amagare babinyibwiriye bati: "Dukeneyemo amaraso mashya," kuko ngo amarangamutima y'umutoza bituma yihamagarira abashatse aho gushyiramo abashoboye. Icyo ngewe sinagisubiza, ntabwo ndi mu mwanya mwiza wo kugisubiza. Ngewe mvuga ibyo mbona, ibyo nkurikira, kuko hano tugira amarushanwa y'abatoya, tugira youth race iraba, federasiyo irayitegura. Ubwo ibijyanye wenda n'amahitamo y'umutoza ahamagara abagomba gusiganwa, ibyo ni ibindi umuntu yazamwegera akamubaza cyangwa se akabaza federasiyo. Ariko icyo mvuga, nk'uko byakorwaga kera, tugerageje kuva mu marushanwa y'imbere mu Rwanda, cyane cyane yiganjemo abakiri batoya, tukongera tugasubira kujya gukina hanze. Twakinaga na Tropical, twakinaga za Tour de l'Avenir n'andi marushanwa menshi cyane akomeye, bishobora kuzamura urwego. Abakinnyi bacu si uko ari babi, ariko baratinya, bagira ubwoba. Babona bano bana bo muri NSN, abana ba za Roto, abana muri za Sudari Quick Step n'andi ma ekipe akomeye. Wumvishe nawe waganiriye nabo, wumvishe uburyo babikubwira, uburyo bamanuka, uburyo bazamuka imisozi, ibikoresho bya hato na hato baba bafite. Ashobora no kureba igare rye akagira ubwoba kandi ritandukanye n'irye. Icyo kibazo rero cy'ubwoba, icyo cyizere, iyo confidence, kuko bakina amarushanwa menshi mpuzamahanga bagahura nabo, iyo baje gukina Tour du Rwanda baba baratinyutse. Tour du Rwanda irindwi irangiye nta Munyarwanda utwaye igare n'imwe. Na Musanze ari naho bitoreza, harabaraha, ubona barazize iki? Ibyo nkubwira, kuba bitoreza mu rugo cyangwa se aho irushanwa ribera ari mu rugo, ntabwo bihagije gusa kugira ngo witware neza. Ahubwo urwego rwa Tour n'urwego rw'abakinnyi mukinana, mu by'ukuri we wakora iki kugira ngo mube muri ku rwego rumwe? Nta handi rero niho bihurira, kuko uravuga uti i Musanze, ugiye kureba imiterere y'igihugu cyacu n'aho banyura, ntabwo navuga ko ariho hagoye kurusha iwabo, kuko iwabo bafite aho baca nk'abakina za Tour de France barimo, cyangwa se abakina za Giro, abakina za Vuelta, ama Tour akomeye afatwa nk'atatu ya mbere ku isi. Nabo haba harimo imisozi nk'izo bita za Mont Ventoux, za Alpe d'Huez n'indi misozi iremereye cyane ibarizwa muri catégorie, icyo bita hors catégorie mu igare. Wa musozi ushobora kugenda nk'isaha n'igice ugiterera umusozi. Aha ngaha umusozi muremure navuga twanyuzeho ni umusozi twaciyeho ejo wa Tetero, wari Igicumbi, kandi bawushwanyaguzamo kabiri, bawuha ibirometero 7 na metero zigera kuri 400. Ibyo rero ntabwo wabwira uno mwana w'umuzungu, aho niho yakuriye muri iyo misozi, niyo atuyemo, niyo akoreramo imyitozo. Ntabwo bihagije kuba uri mu rugo kugira ngo utsinde, ahubwo kongera amarushanwa no gutinyuka gukora bikoze nibyo bishobora kuzagera aho bitugeza. Etape ya nyuma isigaje ibirometero 13 byonyine, ibirometero 13 byonyine mu birometero 997 byagize iyi Tour du Rwanda. Kugira ngo mbashe Hasigaye kubaho ibirometero cumi kijyanye n'imibereho cyo nticyaba ikibazo. Tukagera ku musozo. Ibyo nabyo bigomba gukorwaho, kuko umukinnyi ntabwo ari n'uw'amagare gusa, umukinnyi muri rusange, umwathlete muri rusange, kugira ngo atange umusaruro, ari mu kazi, ari mu kibuga, ari kunyonga, ari ahandi hose, agomba kuba ameze neza, haba imbere ari mu kibuga, ari mu irushanwa, ari ku igare, ariko n'ubuzima bwe hanze y'ikibuga bugomba kuba bumeze neza. Ntabwo ushobora gukoresha imbaraga nk'izi ngizi, ushobora kwirukanka ibirometero hafi 1000, ibirometero 997, ibirometero hafi 1000, iminsi 8, nta kintu wariye. Bisaba kurya indyo nziza, indyo ipimye, kugira ngo nyine binagufashe kwitwara neza, bigusabe kugira ngo ugire akabaraga. Aba basore batwara igare ntabwo barya ibiryo nk'ibi ngibi. Ubuzima busanzwe twebwe turya n'ubuzima busanzwe ntabwo ntabwo uyu nguyu ntarya ibintu birimo amavuta, uyu nguyu uzakuza nawe ujya fanta. Aba ngaba birira ibintu by'ibyatsi, bari mu bintu by'isalade, ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo bibafasha. Niyo mpamvu iyo mubonye ubona nyine nta kintu na kimwe wamubonaho. Ubwo rero iyo régime cyangwa se alimentation nayo ni ingenzi ku mukinnyi w'igare. Ibyo byose nyine bifitwe n'abafite siporo mu nshingano. Ubwo ariko ari nako bakomeza gukora ubukangurambaga kugira ngo abantu batangire banabitozwe bakiri batoya, kuko ibyo uri kuvuga byo kurya, ntabwo warya ufite imyaka 30 utarariye ukiri muto wari ubundi ngo bigire icyo bikumarira, papa. Yanze barabaye karande. None se byagenda gute? Niko biba bimeze kabisa. Rero rwakorwa iki kuri ibyo? Ibyo mubwira. Iyo ya ma academy akenerewe rero. None za academy zikenerewe, wabonye bano bana bo muri NSN, ikipe ifite umwambaro w'umuhondo, ifite abakinnyi batanu muri batatu batwaye étape. Aba bana b'i Bugesera bo muri NSN, ikipe yahoze yitwa Israel Premier Tech, wabonye ko baje kureba abo nakwita bakuru babo. Ni ikipe ifite inkomoko mu gihugu cya Israel, ariko icyicaro cyayo kiri mu Busuwisi. Ni ikipe ikomeye cyane, ifite n'imizi, ifite mu by'ukuri n'abana bakiri batoya cyane, na fondasiyo bakorana aha ngaha mu Rwanda ibarizwa hariya i Bugesera. Urabona ko ari abana batoya, imyaka 12, imyaka 13, 15. Ibyo ngibyo uri kuvuga bihereye muri aba ngaba byashoboka, ariko hejuru yabo biba byarapfuye. Hakorwa iki mu Rwanda? Siporo itezwa imbere cyane ni football, niyo tubona bashoramo, igare rikadindira, skate zirakinwa ntibimenywe, ubona birapfira. Ni budget nto yakongerwa. Nk'umuhanga mu bya siporo, hakorwa iki? Ntabwo ari budget ntoya, ntabwo ari budget ntoya, ntabwo umupira, football irakunzwe yego, bayita ni siporo wa yego, ni siporo ikunzwe cyane, kuko n'aba ngaba benshi ubu aha ngaha hari abantu benshi banyonga igare muri bano bakinnyi bakurikira umupira, baza abasitari bo ku rwego rw'isi b'umupira banawureba. Ariko hari abakinnyi b'umupira bakomeye cyane ku isi, utabaza abakinnyi ba mbere mu igare ngo babakubwire. Icyo ni cyo kwereka ko umupira ukomeye. Igare rero mu Rwanda ntago ari siporo ititabwaho, oya, kuko muri siporo eshanu, priorité eshanu, muri discipline eshanu Leta y'u Rwanda yashyizeho imbaraga, n'amagare arimo. Muri 2024 budget ya Tour du Rwanda yari miliyoni zirenga 760. Mu mwaka ushize wa 2025 budget ya Tour du Rwanda yari miliyari na miliyoni 200. Uyu mwaka iyi Tour du Rwanda ni miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Ntabwo rero Leta y'u Rwanda ishobora gushora amafaranga angana gutyo mu bintu idaha agaciro. Ikayashorosha hakabura n'utwara étape n'imwe pe, hamuyamungu. Ariko nibyo nkubwira, niyo ngo ni ugukomeza gushyiramo imbaraga. Wumvise ayo mafaranga, urebye organisation uko imeze, nawe amaze iminsi ukurikirana igare, ukareba ukuntu ibintu biba biteguye, ukareba abantu tuba twarifashishije b'abahanga, abagabo uri kubona bitwa ba Philippe Logaha aha ngaha, abagabo bitwa ba Kuriyu bahagarariye Tour du Rwanda, ni abagabo b'Abafaransa basanzwe bategura Tour de France. Abo ni abagabo b'aba expert bamaze imyaka n'imyaniko mu igare, bategura Tour de France nk'irushanwa rya mbere ku isi. Abo rero kubazana bagafatanya n'Abanyarwanda, bano bavandimwe bacu ba Iberi, coordinateur wa Tour du Rwanda, bagashyiraho abagabo nka ba Samson, perezida wa Ferwacy, ibyo byose ni experience tugenda tubakuraho, kuko Tour du Rwanda igitangira nta mwirabura n'umwe wari urimo, bose bari abazungu b'Abafaransa. Ariko uko imyaka igenda yicuma cuma, uko tugenda tubigiraho, mu by'ukuri hari icyo tugenda tugeraho. Baranabibonye no muri UCI, abafataga amashusho hose, indege, abantu, za drone, ibintu byose bari abazungu. Ariko kuba ubu ngubu ibitangazamakuru biri local, RBA, bavuga bati: "Reka natwe dukore tour nk'iyi ngiyi, tugerageze gukavaringa coverage yose aba twe tuyifite kandi Tunabaha live." bikagenda neza, abantu bayireba live aho bicaye mu rugo." Kugira ngo ni ikintu cyiza uko imyaka igenda yicumacuma rero, mu by'ukuri bizagenda bigerwaho n'abakinnyi bacu ntibacike intege. Mu myaka 3, 5 iri imbere, wenda nibaramuka baduhaye tuba twabiri kuvuga ko dushobora kuva muri iki cyiciro turimo cya kabiri n'igice kimwe, umwaka utaha 2024 cyangwa 2028 bakaduha tuba noneho tugatangira gukina amarushanwa mpuzamahanga. Ariko noneho na Tour du Rwanda igatangira kwitabirwa n'abakinnyi mpuzamahanga. Mwarababonye ba Pogacar muri UCI bari bari hano, na ba Remco Evenepoel n'abandi bataje, ba Vingegaard n'abandi. Abo ngabo nitugera muri icyo cyiciro nabo noneho bazamanuka, Tour yacu izaba imeze nka Tour de France. Kajya kuri radiyo mobile, kajya kuri radiyo, kajya kuri radiyo. Bakore wa muntu.